yasamye cyane ushaka kunywa amaraso no kurya imibiri y'abafite amahoro ariko rupfura kabya utegera hano hose ese wowe koko uzirekura ute n'ukuri uteye ubwoba nasoni namba ugira izo minja nazo ntabwo zibabarira abakecuru bakuze abasorura bareba ariko yesu aza kunogora amaso urwo rubari rwawe ko ruriyo abantu ikuzimu haryamyeyo abo twifuza baturijije amarira ubwo wihaga kubica n'uyu munsi wa none utwambura benshi aho mukomere isi nuko iteye yesu agiye kugaruka maze rutwikwe urwo rubari rukaze arurimbure iteka abakiranutsi ntituzongera gupfa urwo rubari rwawe ko ruriyo abantu ikuzimu haryamyeyo abo twifuza baturijije amarira wihaga kubica n'uyu munsi wa none utwambura benshi aho mukomere isi nuko iteye yesu agiye kugaruka maze rutwikwe urwo rubori rukaze arurimbure iteka abakiranutsi ntituzongera gupfa ndetse imfubyi abapfakazi bihebye gusa amarira basuka abujije imana amahoro iri ku rugi kuko igiye guhora ukoze benshi mu jisho uniza abagabo b'abandi abafiyanse nabo nabwo bubatinya abakomeye bo mu isi abafite amafaranga bukeye ubarya uko ubishaka urwo rubari rwawe ko ruriyo abantu ikuzimu haryamyeyo abo twifuza baturijije amarira ubwo wihaga kubica n'uyu munsi wa none utwambura benshi aho mukomere isi nuko iteye sagiye kugaruka maze rutwikwe urwo rubori rukaze arurimbure iteka abakiranutsi ntituzongera gupfa urwo rubori rwawe ko ruriyo abantu ikuzimu haryamyeyo abo twifuza baturijije amarira ubwo wihaga kubica si wa none utwambura benshi aho mukomere isi nuko iteye yesu agiye kugaruka maze rutwikwe urwo rubori rukaze arurimbure iteka abakiranutsi ntituzongera gupfa buri wese afite agahinda gasaze agahinda ko ni kenshi ariko icyo twizera azahindura agahinda katumye ibitwenge abasinziriye bose tuzongera kubabona gira kwizera nawe uzabane nabo yesu azategeka rimwe ibi turabikinguke abakiranutse bazukira ubugingo urwo rubari rwawe ko ruriyo abantu ikuzimu haryamyeyo abo twifuza baturijije amarira ubwo wihaga kubica n'uyu munsi wa none utwambura benshi
uwo mukomere isi nuko iteye Yesu agiye kugaruka maze rutwikwe urwo rubori rukaze arurimure iteka abakiranutsi ntituzongera gupfa urwo rubori rwawe ko ruri abantu ikuzimu hajyanyeyo abo twifuza baturijije amarira ubwo wihaga kubica n'uyu munsi wa none utwambura benshi ngaho mukomere isi nuko iteye Yesu agiye kugaruka maze rutwikwe urwo rubori rukaze